Nico bamuhoye Margarita. Nico bamuhoye Margarita. Margarita umugore yagiye yo kahamberwa yo kakubwa ndeba se hafunze ya baba baba. Margarita. Ah, zimuhamagare kuri ya nimero y'umuturanyi numve ko batagiye kumuzyiza umugore we wanjye. Ego mutabaruka mugore wanjye wamujyanye he wowe kakubwa n'umuruho. Umugore wanjye ndi kubona nawe hari wagiye kumuzyiza muri ka kabari ko kwa Munyakare. Ndakugufa ngo ibigori ku murenge. Mume muvugishe iyo nyana y'imbwa naribi. Aro Margarita mugore wanjye mugore nkunda ko nakubuze. Bari gutanga ibigori ku murenge. Imvura yanyagiye. Hahandi hejuru mu ibati. Ndi kukibona. Reka nkizane dufate ibigori byinshi wenda twabona nayo kuriherera abana minerivare. Sawa. Ze ndahagerara. Nce ndakibika hehera. Ubuse nsanze kiri kumbeshya cyagiye kuzigizwa umugore wa. Ubu bugore ngiye kubukubita umva nababwiye. Kubitisha iki ubundi wowe wagiye imbere cyangwa umuntu akigendera ku gakoresha nababwiye kuba ndetse gutya umva sawa ubwo niba wananze uri imbere mu nzira mwitambukira ubundi urebera cyane ko mwariboye utagerwaho byagenze uje inyuma yanjye gitifu dushaka ibigori nawe wera kwirirwa duhamagara. Ego bamiriye ngomba kugize umva nimba nazinda umva muceceke munyumve ko muri kusakuriza habaye iki? Ko muri kusakuriza habaye iki? Nagira ngo mbamenyeshe rero ko mbamenyeshe ko mwakererewe ibigori byashize. Ibigori byashize. Mwakererewe ibigori byashize. Ibigori byashize. Ibigori byashize muri hangana muzataha ubutaha. Ntabwo nabiriye abaturage babaye benshi ibigori byashize mwihangane mutaha. Harimo abantu bakererewe mu gihe mwakerewe rero ibigori byashize mwagombaga gufata. Umurenge utamenya abaturage bawo. Harimo abantu batigeze bibaruza. Mu gihe mutibaruje rero ntabwo mwandenganya. Twibaruje irangamuntu yanjye nayishyizeho. Nayibagiwe. Twibaruje. Nzi ko ndi umunyarwanda wuzuye. Ibigori byashize, abaturage mwihangane, ntabwo turi bibime ibigori kandi byashize. Igihugu kirabanura ku butoni. Oya, oya, rwose mureka mwebwe. Murihangana, nta kindi twabikoraho. Murihangana, ibyo bigori bitaraza ntimwaryaga. Niko ababyeyi, ibyo bigori bitaraza ntabwo mwaryaga. Turakuvanaho, wowe usigaye ubyimye. Mwihangane, murambwira nabi ariko nta kindi mwabikoraho. Uwo se abaye iki kandi? Reba nk'iki cyane, isi iki ngiki kivuye he? Niko, wowe yabaye iki? Dore umufuka waje. Ibigori byashize. Ibigori byashize, ibigori byashize, ibigori byashize. Wakererewe, wanasinze, uri guteza n'akavuyo. Ibigori byashize. Ntabwo nanyweye, ni ukuri pe, n'agacupa Ibigori kamwe. byashize rwose, ihangane. Basi wampaye ibiro 4. Byashize. Basi ufite umugabo, inzu gupfubura. Byashize, ibigori byashize. Ibigori ni ukuri kw'Imana bihari, ntabwo nabikwima. Ibigori byashize. Uturwaneho abana. Yenda nabarebera ubutaha, ariko ubu ntabyo. Nabakorera ubuvugizi, nabakorera ubuvugizi. Dufite abana bane. Muceceka mu nyumve. Ikibazo cyane. Ndabakorera ubuvugizi, ubutaha bazabaheraho, ariko ibigori byashize. Ndabyumva rwose, ariko ibigori byashize. Ni ukuri ntabwo byaba bihari ngo mbikwime, ntabwo byaba bihari ngo mbikwime. Ni ukuri wakererewe, mwanasinze. Cyakoze icyo nabakorera, nagushyira ku rutonde, nabashyira ku rutonde, ubutaha bakazabahera, ariko ibigori byashije. Mwihangane rwose, mwihangane, ibigori byashize, ntabwo nabibima bihari. Gusa ndabwira gute umuhungu wawe? Inzoga, we wagiye kwikopesha inzoga, uzi ko turi Ntabwo ari buguhe inzoga. ibigori? Ntabwo ari inzoga. Gusa Byagenze gute? ndamubwira ngo iki? Bagiye kumengera mu masinde babura ibigori. Gusa ndabigenza gute? None wagiye guhingisha, wari witeguye ibigori byo ku murenge cyangwa wari warabitse imbuto ugomba kuzajya utera? Baranyica yitiriwe. Ihangane rero, ibigori byarangiye. Uzi n'ikindi? Jya urama ibigori, ndagenda ubimaye, ndava aha. Urama ibigori. Ibigori. Jya urama ibigori. Ibigori byashize. Urama ibigori. Ni ukuri ibigori. N'ibigori, shyiramo ibigori. Ugiye kubijyana iwawe se? Wakererewe, ibigori Ugiye kujya kubirya? twabimaze. Ariko igihe mwahereye murya ruswa, urama ibigori. Ibigori Urama ibigori. byashize. Nabyumva ndakunyuzamo hano. Ibigori byashize, Ibigori ni kiko intama ukwihangana. zambarwa. Urama ibigori. Ibigori byashize. Gitifu, urama ibigori. Ibigori byashize. Gitifu, urama ibigori. Ibigori byashize. Gitifu, urama ibigori, shyiramo. Ibigori Akira. byashize, ukabyara. Nta n'ibiro 4. Ndabikwima. Nta n'ibiro 3. Ndabikwima. Nta n'ibiro 2. Nta na kimwe. Nta na kimwe. Kaza ngusange mu biro. Nta na kimwe. Genda ngusange mu biro pe. Urama ibigori.